Ntabyo kunsura ariko usunsura we buri weekend uba ugomba kunsura. Oya Shiri nawe ntugashaka ibintu byo. Nese wowe uba wumva ugomba kuza unsura buri weekend ugomba kuba uri iwanjye. Oya nawe niba ukaza ibintu byo. Ejo bundi se ubwo wari wansuye. Nese ushaka kugaruka kunsura kubera iki kandi. Iki se nyumva nakubwiye ngo njyewe. Simpari urazisura hasangane. Uy. Ndako. Boya ngewe ndagiye akaganya namaze kwitunganya ndagiye. Urahasangane. Umva ntunesha umutwe kukwanana na kuko. Sakuba iki gihe. Ubu ngubu barashaka kuzamo. Kundeba nta nijana nifitiye. Abansa abafanta, abansa abamasambusa, abansa ba. I'm going to go to the house. Tujyende.